nkomeza kubikunda cyane ko nakundaga kujya mu birori bitandukanye nkahuriramo n'aba DJ nkomeza kubikunda kugeza ahantu nangije amashuri yanjye mfata icyemezo ndavuga ati ibintu byo nshaka gukora ubuzima bwanjye bwose. Ubwo ayo mashuri warangije ryari? Yari muri 2011 muri 2011 hanyuma uba urarangije ubivuze uti bigiye kubigira akazi k'ubuzima bwanjye. Yes, wumvaga ari ibintu bizagutunga bikakubeshaho ukurikije icyo gihe uko byari bihagaze? Oya, ariko nari mfite icyizere cy'uko ukunze ikintu ukagishyiramo umwanya wawe wose ukanagikorera hari ahantu ugera icyo ari byo byose bigatangira kugutunga. Umuntu akirangiza amashuri yisumbuye tosi aba afite navuga ngo afunguye umutwe abona ibintu bigezweho ko ari byo ashaka. Nshaka gufunga umufotografe ejo mutoda akabwira ashaka umupilote. Wabwiwe n'iki wabaye shuwa ryari uvuga ngo ngewe nzaba umudije? Nari nkiri muri high school nyine nakunze umuziki muri rusange, so rimwe na rimwe twajyaga muri studio tukayaririmba, ubundi hakaba concours de danse tukabyina, ibintu byinshi ariko bijyanye n'umuziki. So ngeze kuri ku DJ niho navuze ati ibi ni byo nkeneye kuzakora, kuko cyane cyane ikintu cyanyenteresheje cyane kuri umwuga dukora ni ugushimisha umuntu afite abantu duhura nabo bafite mindset zitandukanye, afite ibibazo ahantu uturutse, ariko ukabasha kumushimisha mu gihe gitoya kanakagenda agataha yishimye. So aho niho nahise mfata decision yuko nshaka kuba umu DJ. Yes, ababyeyi benshi rero ntabwo bakunda ibintu by'abahanzi bumva ari ibintu by'ibirara n'undi uriya ntagiye kunanirara mu byo bashobora kubyumva ariko abandi ntibabyumva. Wabemeje gute ko kuba umu DJ bishobora kugutunga? Ntago byanyoroheye, ariko mama wanjye niwe wabyumvise cyane ko ni nkaho twakoze kontra ndamubwira ati njye ninzana amanota meza mu rugo uzandike nkore icyo nkunda icyo numva nshaka gukomeza nyuma y'amashuri umpe n'imyaka umubwira ati uzagikora umwaka umwe cyangwa imyaka ibiri nubona bidaciyemo ubwo nyine nzongera nsubire mu mashuri cyangwa ibindi bijyanye n'ubuzima. Ariko abatante cyangwa abankle ntabwo bigeze babyumva kugeza igihe nshuranze mu birori bikomeye cyane. Hanyuma umubyeyi wawe urumva mwagiranye amasezerano? Yes, amanota meza koko warayazanye? Narayazanye kuko mama ni umuntu utarigira ambwira ati ikintu cyose yambwiraga nyine ijambo rye yararyubahirizaga, yarambwiraga ati nuzana amanota genda kure usohoke, wasohoka kugeza saa sita utahe. Ibyo wamaze kwiga nta nubwo byabaga ari byinshi kuko saa sita nibwo club zatangira gukora, ariko nkabasha gutaha nkavuga ati uno munsi nakuyemo iki ejo ndareba ukuntu mvugisha meri andeke akandi gasaha kamwe. Nyine bigenda byiyongera kuri ku byo namuzaniraga mu rugo, aravuga ati why not. Ubwo se mu mashuri wigaga ibiki? Nko nize accounting. Yes, uyiga wumvaga mu by'ukuri ari ibintu nakeka bigiye mu bikunza ari bikumva washaka kuzakora? Accounting nagiyemo kubera ko ababeshye ukunda kubara amafaranga. So nagisha inama meri ndamubwira ati ntago nshaka ko umuntu azajya kumpemba kandi njya mu mafaranga. Arambwira ati nyine ngira igitekerezo cyo kumbwira ati wajya muri accounting numva ariyo mwahuza cyane. Yes, uyu munsi iragufasha mu kazi kawe? Iramfasha mu kazi kanjye, mbasha kubara neza sinibeshye. Ntabwo wicuza ko atari ukora nk'umwuga? Oya, ndayikora nubwo atari nk'umwuga, ariko nyikora mu bundi buryo bumfasha mu buzima. Yes, mbasha guciririkanya kuba nabwira umuntu uti gutya na gutya ntambwire nawe uko yishakiye, nyine simpendwe nawe simpende ya muri serivisi ntanga. Njye numva ko mu gihe tukiri kuri ino si nta hantu umuntu yagera ngo avuge ati narahageze, ariko hari ahantu ugera mu buzima hakagushimisha, kumva ko wateye intambwe. Hari ibirori byinshi twagiye dukoramo by'abastari batandukanye bo hanze yo mu Rwanda, bo Simbabara. Ikirori cyanshimishije cyane ni ikirori nabashije gucurangamo harimo n'umukuru w'igihugu,
hari ikintu byongeraho muri mukuntu umuntu aba a feeling muri ako kanya yes kuba wabasha kubyinisha umuntu nkuriya ukaba wahagarara ahantu ababyeyi benshi bari kureba numva ko ari intambwe nziza nk'umu DJ cyane cyane ko abantu benshi baba bari kutureba ababyeyi bafite abana mu rugo twabasha rero kubabyinisha kubahesha good time bakaba bashobora no gutamurwa akavuga atari ko bamuguzwa atari mubi nk'uko tubitekereza yes yes ibyiyumvo byawe byari ibihe ko kuri gucuranga ahantu hari umukuru w'igihugu kabona ibyigeze kuri kuri ntago byari byoroshye yumvise ute rwose nari nkonje cyane nari ndi gutitira ariko nishyiramo akanyabugabo ndavuga ati hano niho nyine ni ikizamini cya leta ni ntagipasa nta handi nyine nzapasa so bamwe mu bashuti banjye harimo Mila harimo na Marno bagiye bamfasha nyine iyo uri nervous hari ukuntu uvugisha umushuti wawe akambwira ati ariko ndumva ameze gutya na gutya akambwira ati oya shyiramo akanyabugabo twese biri kutubaho ariko hano niho nyine niho uri bwiyerekanire ko uzi icyo ukora ubwo ntibyagize uruhare no ku ndirimbo utoranya ko guti of course niho nyine umuntu w'umu DJ I believe n'umuhanzi cyangwa anyone akurira mu mutwe kuba wabasha kudifferentiating abantu bagahagaze imbere yawe audience yawe ukabasha kubaturanirizamo nyine barakwizera noneho bakwizera icyo kizere cyawo ntuba disappointing ukaba waba deliveringira muziki mwiza kandi ujyanye na taste yabo ya n'imyaka gito cyane kujya mu ishuri se buri arangwa aminuze kuko arufite indi kariyeri ayiga ibindi bintu cyangwa ibyo DJ gusa niba yiga tuvuge niba ashyizemo kwiga nk'itangazamakuru igitangazamakuru ariko ubu DJ bukore nka hobi ntibakunda cyangwa agomba kujya mu ishuri agiye kwiga kuba umu DJ gusa I believe ko aho tugeze ubu muri uyu mwaka n'u Rwanda uburyo ruri gutera imbere birakenewe kuko uzajya imbere y'abantu 100, 200, 300 uzakenera kwiexprima icyo ntabwo ari ikintu upfa kwiga gutya na ujya mu ishuri nka gutya nyine turi hano kuvuga kuri radio bisaba ubundi bumenyi yes n'ishuri ry'ubu DJ rero nkeka ko mu mwaka umwe mu myaka ibiri aba DJ bacu bazakenera kujya mu ishuri ry'ubu DJ kugira ngo bakwigishe ikindi kintu utashobora kwigira on your own abana bato ubu ngubu bafite imyaka 10, 15 akenshi usanga muri iki gihe barashagutse bazi icyo bashaka hariho n'abashaka kuba DJ aba bana akenshi usanga ntabona bya bikoresho byanyu bikoresha ntabwo bashaka kubigeraho ababyeyi bakora iki kugira ngo bano bana bakeneye education bazi ntoya ibyo ku ishuri ababyeyi barakora iki kugira ngo bano bana bumve ko ababyeyi batabanga bajye mu ishuri bige bya bindi kandi na ya hobi babayikore nge numva ko it's very easy umubyeyi ava kagera numva ko ngewe umubyeyi akagombye kuba best friend w'umwana we akaba umwana akaba yataha akava ku ishuri akamubwira ikiri ku mutima vraiment umbwira ati mama ndabona byanze cyangwa papa ndabona byanze nkora iki umubyeyi akaba yamubwira ati urumva ushaka gukora iki ndashaka gukora iki n'iki okay ni gute nagufasha ukabasha kugirana iyo conversation noneho aho niho ubonera guho nk'umubyeyi ubonera ukavuga ati umwana wanjye ndamufasha iki n'iki n'iki hanyuma buri wese agira umwihariko mu byo akora umwihariko wawe ni uwuhe unatuma n'abo bantu bagukunda twe hari ibyo twaze tuvuga wowe usanga umwihariko wawe ari uwuhe njye natangiye kudija muri 2011 abantu banzi kiragiye kugeza n'ubu ni abantu tugikorana donc navuga ko hari sinzi ko navuga mu kinyarwanda ariko ni kuta giving up hari abantu benshi twatangiranye batigeze batari hano batari muri uyu mwuga bagiye gukora iyindi myuga njyewe naravuze ati ni nka ibintu byose ngiye mfata nk'ikizamini ibi n'ibyanga ni iki kindi nzagerageza mu buzima kikemera ari iki ikintu cyo nkunze gukora so icyo ngerageza gukora cyane nk'iyo mvuye mu rugo ngiye mu kazi ni ukuvuga ati ubu ni bwo buzima bwanjye nta plan b nta kuvuga ngo
ndumva meze gutya akazi ndumva ntari bugakore neza oya ubu nibwo ubuzima bwanjye so no kugenda nkugiye muri mission kandi mission ugomba kuyikompletinga yes kuko nta handi nta bundi bushakiro bw'amafaranga cyangwa ubuzima afite ibi nibyo nkora nk'umu DJ nibyo bintunza reka twinjire mu mutwe wawe yego uragi uvuye mu rugo ugiye nkugiye muri mission uba wateguye ngo uyu munsi ndacurangize nizi wabiteguye mbere akazi uri bukore cyangwa ugerayo ukareba uko ibintu bimeze ugacuranga bikurikije uko bimeze cyangwa wapanze uyu munsi njyewe ndacurangize nibyo bibiri I believe ko umuntu agomba kuva mu rugo agiye ku kazi yiteguye ariko ugera ku kazi ugahurira n'ibindi bintu bitandukanye ntabwo ushobora guplaninga umunsi wawe wose ngo ugende nk'uko waplaninze so hari igihe ugera ku kazi ugasanga ibintu byahindutse abantu witeguye iri joro ntabwo aribo baje crowd bakubwiye ko bari bubyine akaba atari bo babyina wenda abana bakaba aribo babyina abakuze cyangwa n'abakuze cyane so ugomba kwitegura yego ugomba kwitegura ariko hari igihe nyine ugera ku kazi ukaimprovising uyu munsi rero hari ikibazo gikomeye ibirori ntibikiba utubari turafunze utubyiniro turafunze ubuzima bw'umu DJ mu by'ukuri bumeze bute icyo cyari kikubesheje ubuzima bumeze bute mu by'ukuri ntago bworoshye kubera ko ubaye amezi atandatu tudakora amezi atandatu umu DJ ni umuntu akora muri weekend cyane iminsi ibiri cyangwa itatu ayo mafaranga yakoreye akaba ariyo amubeshaho wenda ntiyongeye kubona ibiraka the whole month yakoze kabiri cyangwa gatatu so kumara amezi atandatu aba DJ tutari gukora ni ikintu ntago tumeze neza ntago nababeshya ariko hari ikintu njye nabonye ni uko internet idufasha mu bintu byinshi kandi we have to open our eyes ukavuga ati nubwo ibintu bimeze gutya hari ubundi buryo nakoramo akazi kanjye hari social media aba DJ bishyize hamwe cyane cyane b'abanyarwanda baba Amerika no mu Buseri ba creating plus 215 group y'aba DJ bo mu Rwanda bagenda bakora amasaha kandi bakishyurwa so ntabwo byoroshye muri no minsi nta nubwo twinjiza nkuko twinjizaga mbere nta nubwo kudigira kuri laptop phone yawe iri imbere udigira abantu bari kure yawe ntabwo ari feeling imwe ariko I believe that ikintu cyose kibaho mu buzima kikwigisha ibindi bintu ibintu bitandukanye so you have to adapt ugomba kuadaptinga ukareba ati mushuti wanjye umu DJ ari gukora gute muri ino minsi nanjye ni gute namwegera nkaba nabasha gukora nkaba nabasha nanjye gukomeza mbaho izo ngaruka ku ba DJ hari bamwe bavuze ati njyewe n'abandi kandi no mu bundi buzima busanzwe usanga hari muri iyi nzu ayivuyemo kubera ko ubushobozi bwanze bwahondagira ngo mpereke uburemere bw'ikibazo nkawe ku giti cyawe kugira ngo twumvishe uburyo ibintu byakugizeho ingaruka ahantu ibintu byagukubise rwose ni ibihe niba atari banga utabinyuze ku ruhande muri covid ni byinshi byabayeho kuba n'umuntu adashobora kuba ya traveling kwavuga ati reka ngerageze amahirwe ahandi hantu reka mpindure ikibazo wavuga ko dukoresha imvugo y'ubungubu wavuga ko wakubiswe cyane kuko njye yumvishijwe no mu DJ gusa nta kindi so nk'umuntu uwo ari we wese niba yaba ari umushoramari iyo amaze amezi atandatu adakora aba yakubiswe so yes ni menshi kuko ntabwo uba winjiza uba ugomba ariko kwishyura hari inzu hari umukozi hari byose umutekano byose so muri 6 months ibyo byose ukibaza n'aba DJ bangahe dufite mu Rwanda bari bamaze kuba benshi bari gufata pati yo kuvuga ati ibi nibyo tuzakora all of a sudden korora biraje ariko yo kubwa amahirwe nabonye na gakonto abasinye keza nagize imana kuko naretse kubona me as a DJ ndavuga ati ikintu cyose
kontra yose izanzanira amafaranga muri kino gihe uko yabimeze kose nzayifata nzayifata niyo niyo wambwira ati tujye ku modelinga tujye kugira iki it's a new experience ariko ntabwo nayanga kuko cyambere nta kazi mfite muri no minsi sinzi igihe tuzongera gufungurira so why not ndiga ibintu byashya mbe nabasha no kwinjiza amafaranga at the same time yes katujye ku buzima bwawe utari mu 9 nibwo ahuye na papa wawe no mu byo yavuze hano yavuga ko mama we wangu papa yimwigeze mwabonanye ufite imyaka 25 y'amavuko byagenze bite kugira ngo papa wawe ntimumenyane kugeza ejo bundi ugize imyaka 25 y'amavuko n'ubuzima n'ubuzima hari nagize imana yuko abashuti banjye benshi twagiye duhura mu buzima twaduhuje iyo icyo kibazo cyo kuba abashuti banjye benshi bose bari bafite umubyeyi umwe cyangwa undi bafitanye ibibazo batabana so nagiye nkura mfite nyine abashuti nshobora kurilahinga aho nkabaga ati ibibazo byanjye bakanabyumva atagenze guca mu nzira nyinshi agahita avuga ati ariko nanjye babizi papa ariko ubuzima nkeka ko ari byo byabaye umubyeyi bahura hashize imyaka 3 hahita haba intambara buri muntu ajya ukwe and then after that buri muntu ashaka life ukwe imyaka irashira imyaka 25 irashira niko imana yashatse ko nongera kubonana na papa wanjye cyane cyane ko namwigiyeho ibintu byinshi nyuma yuko duhuye nabwira ibyo yanyuramo ngiye nk'umwana nkiri mutoya numvaga ko nyine ari ikibazo cye ariko atanshaka cyangwa iki ariko iyo umaze gukuruka mu mugabo ukabona reba ni uko ubuzima bwawe uri kugenda ugerageza kumva umubyeyi kumva ibyo yaciyemo and numva nk'umuntu ukuze ikintu wakagombye gukora ni ukumubabarira ukanamwumva ubundi buzima bugakomeza yes muhura se wasanze nawe yari yaragize ubushake bwo gushakisha umwana we mu by'ukuri ntago ari cyane njye ni mama wabimbwiye arambwira ati nagiye gusura umushuti wanjye arambwira ati ariko urabizi ko papa ari hano mu Bubiligi ko yakoraga mu bihugu byinshi nibwo yahise amuhamagara arambwira ati urabizi ko papa wawe ari mu Bubiligi ariko ibyo byose yabimbwiye nyuma y'uko maze kubona ikiraka cyo kujya mu Bubiligi so ni nk'ibintu byari byarapanzwe n'Imana njye nta kintu na kimwe na narapanze bamuhaye ikiraka yagifata hashize iminsi mikeya mama arambwira ati nugera hano tuzaza kugufata nka papa wawe mama wawe ntabwo binahana oya ntabwo bina aba mu Bubiligi sinzi ngo ari muri kebe ntiwango yagiye ryari mama wawe yagiye ashize ubu umwaka wa 6 we ni vuba no waramaze gukura papa wawe n'umushinwa yes we yari yarahuriye na mama wawe muri Congo yes niho bahuriye yes hanyuma uza mu Rwanda ute nza mu Rwanda duhunze intambara yes uzanye na mama wawe nzanye na mama papa wawe ahita yikomereza akazi ke nyine ko gukora hari yaravuga ati nza kubareba tuba kuri muri icyo kizere cyo kuba nzaza yes gukura rero ubona kumwe na mama wawe papa wawe ntaho hari nta makuru sinzi niba waronaga n'amakuru icyo gihe muri wowe harimo icyari kintu wari ukomejeho ngo ushobora kwanga kumva cyane rwose wumvaga byari bimeze bite mu by'ukuri ntago nabyumvaga cyane nageragezaga kubaza hirya no mu muryango nkambaza ati se papa wanjye bakaba bambwira ati tuntu duke ati yakoraga ibi n'ibi bagahita bampindura nyine sije nk'umwana ariko nyine hari igihe nabonaga abandi bana inshuti zanjye bafite ba papa wabo nkagenda nkabaza mama byatumye nanakura vuba kuko igihe cyose nabazaga Mary ni nk'aho nyine byamuhinduraga nkaba ntashaka kongera kumubaza icyo kibazo kuko nabonaga ababaye ariko hari igihe ngiye nageze aho ndavuga ati ntabwo nshaka kuzongera kuvugana nawe no kumuvugisha no kumubona pe ubu ngubu ngiye kwitrasira inzira yanjye ngiye na Mary ariko nyine byageze aho mama akomeza ambwira ati ntabwo ushobora kwanga umubyeyi wakubyaye ntabwo ushobora
ntago ari wewe wamenyishyizemo ariko byageze ahantu nkura nawe numva ko bidashoboka ko ushobora kwanga umubyeyi wawe icyo ari cyo cyose aba yaragukoreye aba yarakubyaye wenda ufashe n'umwanya ukumva ibyo yaciyemo ntago bijustifya kuba yarakuretse ariko nawe hari igihe uca mu buzima ukavuga ati iyo aba ari ngiyewe ndabyumva ubuzima ufite ukuntu ufata umuntu ukamugira gutya na gutya ugomba kubyemera kandi icyo gihe muhuye ukabiha second chance ukavuga ati niba ntarabubonye kuva nyiri umwana reka none ubu ngubu tugerageze kuvugana ubaze uko yamaze iminsi aba iyo myaka yose yakoraga iki abazungu ntabwo bakunda guhoberana ntabwo nyine urabona iyo uri umuhungu ugahura na papa wari ubwa mbere waranakuze hari nyine ubugabo buzamuka bugatera natatsuza nanjye simusuhuza ibiraho njya kwisuhuriza mama wanjye mama nyine niwe wambwiye ati mabona muhaye ikiganza arambwiye ati muyambire ntabwo ari umukumbuye arambwiye ati senge ntabwo yarankumbuye nyine urumva ibyo byose ariko nyine nanjye mfite emosiyo zanjye ariko nakuze narize kuzajya mpisha emosiyo zanjye naba meze gutya nkabihisha noneho icyo gihe nibwo mpereye yambwiye ati mva uko waba umeze kose yambira papa wawe twicare hariya tuganire iminota mikeya ureke ibyo waje uri gutekereza ngo gutya na gutya uyu ni papa wawe ntabwo ari umuntu w'umustranger cyangwa iki ni papa wawe akubyaye so tumeze neza kabisa arampamagara akambwira ko ankunda ni ibintu nari nigeze kumenyera nk'umwana nyine umuntu w'umupapa umbwira ngo arankunda ngerageza nyine kubi processing after 25 years nyine ndabyakira uko bije niko nakubwira yes urukundo we rwaraje se koko rwaraje kuko hari byinshi yanyigishije yambwiye ati burya nubwo wabaye imyaka 25 uri kumwe na mama wawe na grandmère naki ariko nanjye hari ubuzima bwanjye bwa kigabo nanyuzemo ibi ngibi agenda bimbwira byose nanjye bigira ikintu binyungura cyane cyane ko ndi umwana we w'umuhungu umwana w'umuhungu cyane cyane akenera papa we kugira ngo amwigishe kugira ngo azabe umugabo yaso ibyo byose abinyigishije hari byinshi byanyongereye mu mutima wanjye yaso hano wohereje ubutumwa ngo tumwe mama wawe ni umunyarwandakazi cyangwa ni umukongoreza ni umunyarwandakazi ahantu mba baza kumwakira mama wari mu Bubiligi na papa wawe niho yarari bahungiye se nabo hari umubano hagati aho ngaho oya urebye papa wanjye arakuze cyane ubu ari muri pension afite imyaka 87 my mom we afite 57 so icyakora ni ukumwitaho nk'umuntu ukuze cyane cyane ko nta kazi afite kandi ageze mu zabukuru abarwara indwara zitandukanye gusa njyewe ntago navuga ngo nabyanga cyangwa nabikunda mama ni umubyeyi ni umuntu ukuze na papa uko byagenda kose n'ubundi nanjye ndi hano kubera bo so ntago najya kuvuga ngo byanshimisha cyangwa ntibyanshimisha byaba byaba yes babyihitiyemo yes cyane rwose numva nishimye cyane kenshi nyine iyo duhura muri circonstances zitandukanye ahantu hose ariko nyine hari igihe bigera nyine ahantu sinzi ko nabivuga ukabimenyera ukavuga ati thank you dufata agafoto yego nyine ubu buzima bw'ubu DJ iyo bwinjiyemo hari byinshi bukuzanira so ibyo byose ugomba kubimenyera kugira ngo ube uri ready kuba umu DJ uri professional so I guess
nibimenyere ariko nabikunda cyane sigaranye amasaha 25 ugira ubutumwa ugenda nabagukunda bari kukumva muri aka kanya ya ubutumwa nuko mudusengere ibintu bive mu nzira bya corona tugaruke tubashimishe turabakumbuye dukumbuye kubataramira kubaha a good time ariko from now then mwe muri ready ni tugaruka tuzagarukana akavuyo kenshi yeah toxic.